Yesu rimwe yagaburiye abantu 600,000 babyumvishe yo haza bikubye Yesu abarebye amenye cyabazanye ko yarebaga mu mitima batise murankurikiye uko munshaka cyangwa ni ya migati ejo mwariye na ya mafi Yesu rero yarazi kubacurira Yes. Nibyagashaka komeye kudeta mano kuri Gon IK TV. Amaye mana kumeza kubana namwe. Angiye nitwa David nk'ibisanzwe ndabasoje hano se mwamuhereriye mwamuri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda. Mwumve ko basoje kanamabwira ko bakunda cyane vuye ku mutima. Ntabakunda cyane vuye ku mutima sinaza kureba uyu muntu Imana yaduhaye muri iki gihe tugezemo kugira ngo atubwire bimwe mu byahumetswe n'umwuka wera ndetse natugiye n'inama mu bintu bimwe bitandukanye natubwiye isobanuro n'ibyo tudasobanukiwe. Yego reka tumwakire tutabatinde turakwakira mama Debo murakoze mwaramutse mwiriwe neza abadukurikiye kuri Gone TV Imana bawe umugisha kubwo kubana natwe Subwa mbere subwa kabiri ndetse si n'ubwa nyuma mumbonye kuri Gone Arc TV twagiye dukorana ibiganiro byinshi uyu munsi twagarutse kumusura ngo tuganire reka dutangire n'isengesho twiragize Imana kugira ngo ize kutuyora mu kiganiro tugiye gukora Witeka mana igira neza mana imbaraga nyinshi turagushimye turaguhimbaje tugushimiye ko abanye natwe iri joro ryashize ni wowe waturinze n'imbabazi zawe imbaraga zaruhererwa icyubahiro twaragije n'uyu munsi waturemeye ngo umunsi w'umugisha ubu munsi twishimiramo reka buri wese ahore n'igitangaza cyereka buri wese uyu munsi wamuremeye ahore no kunesha ahore n'ubutsinzi ahore n'icyo wagambiriye ku buzima bwe izina rye nirihabwe icyubahiro bana natwe kigana tugishyize amaboko yawe ariwe huzubane natwe ariwe uzudusobanurire ariwe uzutwigishe kandi ijambo rya ritubere inkomezi kandi ritubere itabaza ryo kumurikira ibirenge byacu komeza ubane natwe rero gahunda yose iyoborwe nawe ni mu izina rya Yesu amen yego twongi ko kwakira kuri Gone Arc TV tukwishimiye murakoze nagira ngo dusuhuze abakunzi bacu bafana bo nabo turaza kubasuhuza turabasuhuje abakunzi bacu Imana ibahe umugisha wo kubana natwe no kumva ibiganiro byacu kandi Imana ijye ibabera igisubizo kandi bongera no kwizera n'abafana nabo tubasuhurijemo yego n'abafana turabasuhuje buri mwe wese turamusuhuje mu cyiciro cye n'abafana n'abakunzi biratandukanye yego umukunzi ni wawundi ukugumaho Nari kumufana ni wawo nduza kagufana ngejo ngo wagira mu kindi kibazo ngakahita gusiga. Ya gahita gusiga akigendera gukunda bishyushye. Ehe. Yabona biragize naba akabari igendeye. Mama Debo sinzi muri iminsi abantu barahindutse. Pe. Urukubukize bakaza. Bakakwita kare abakunzi bawe. Waba ukenye bakagenda ubwo bari kuba ari abakunzi bawe cyangwa n'abafana bawe abo ni abafana umuntu uzakurikiye ibintu ubundi niko na bibiliya iranabitubwira Yesu rimwe yagaburiye abantu 600,000 babyumvishe yo haza bikubye Yesu abarebye amenye cyabazanye ko yarebaga mu mitima batise murankurikiye uko munshaka cyangwa ni ya migati ejo mwariye na ya mafi Yesu rero yarazi kubacurira na muri karagita z'umuntu niko abantu bateye abantu bakunda umuntu bafite icyo bamukundiye ariko inshuti ya nyayo igukunda ubwo mu bihe bibi kuko nibwo ubuyikeneye yego noneho ukabona nka gutya abantu wabahaye byiza byinshi yego baragukunda pe ariko gakosa kamwe kahaba bagahita bagusiga akavuga ati koko mugiye twabane nta kintu na kimwe kiza nigeze mbakora ku buryo munsi gakosa kamwe ka sibyo yakaba yatekereza cyagiye cyose mwabanye ko ari byiza yakubonyeho ariko ikosa rimwe ryica ibintu byose byiza muri ubwo yari umuntu wawe yari umukunzi wa cyangwa yari umufana wawe yari umufana abafana turabasuhuje bantu mufite abafana namwe mu basuhuze niba warageze mu bibazo uzi ko ufite umuntu ugukunda wakora agakosa kamwe kahita gusiga uwo ntiyari umukunzi wawe ahubwo yari umufana wawe kuko umufana ajya afana aho bishyushye byaba bikonje akahita ajya ahandi bikavuga ati ngenda komereza aha ngaha yego turakwakire cyane maze iminsi abantu bambwiye ati njya ntangize ijambo ry'imana nyerewe ariko mfite n'agatopike turi buze kuganiraho ndagira ngo duhere ku ijambo ry'imana niturangire tuze kwa gatopike abantu bambwiye ati David nibyo tugezaho ijambo ry'imana ariko ari ukuntu urizana nyuma
ndavuga ati rero nakanje byoroshye ndigarura imbere hafi eh namaze kubona kabana bakuna ijambo ry'Imana yego madebore kangubwe kino kintu ngivugira hano abantu bankurikira bakuna ijambo ry'Imana yego ni byiza kuko biragoye kuye ngukora ikintu abantu bahita bagikunda kitarimo matiko kitarimo gusebanya ngo bagikurikire ariko yivuze ijambo ry'Imana kuri gonare kibavuga toye ngiza ijambo ry'Imana ugirizana imbere yego mbere mnambira Imana reka twumve ijambo ry'Imana mama Debora mnambira Imana uyu munsi ijambo basane rivuga ngo biharira Imana nize uko izabigenza tugiye gusoma mutangiriro turavuga ku mateka y'umugabo Yosefu ndagenda nsoma mu ncamake ntabwo amateka ya Yosefu ni maremare dusomye ntabwo byarangira ariko mu ncamake n'abantu batazi Bibiliya bajye bihangana basome tubisanga mu tangiriro guhera mu gice cya 37 bazajye basoma Bibiliya bamenya amateka y'ibiri muri Bibiliya ariko ijambo bazane rivuga ngo Uwiteka ni uziko zabigenza bimuharire niwe ubishoboye turahera hano muri yo mwitangiriro 37 12 itangiriro 37 turahera ku murongo wa 12 umutwa w'amagambo uravuga ngo bene se ba Yosefu bamugurisha bene se bajya kuragira umukumbi wa se Ishekemu Isirayeli abwira Yosefu ati bene so ntibaragiye umukumbi Ishekemu ngwino ngutume kuri bo aramusubiza ati ntuma aramubwira ati genda umenye yuko bene so ari amahoro n'umukumbi yuko ari amahoro maze ugaruke umbwire nuko aramutuma ava mu gikombe cy'i Hebroni agera Ishekemu umugabo amubona zerera mu gasozi uwo mugabo aramubaza ati urashaka iki aramusubiza ati ndashaka bene data ndakwinginze mbwiraho baragiriye uwo mugabo aramusubiza ati baragiye kuko numvise bavuga bati tujye i Dotani Yosefu akurikira bene se abasanga i Dotani bamwitegera kiri kure bamugira inama yo kumwica atarabigira hafi baravuga bati dore karosa araje nuko nimuze tumwice tumujugunye mu rwobo rumwe muri izi zicukuriwe kubika amazi tuzavuge tuti nyamaswa y'inkazi yaramuriye tuzamenye inzozi ze uko zizaba habari bazi nyine ko babirangije Rubeni arabyumva aramubakiza arababwira ati twe kumuhwanya kandi ati mwe kuvusha amaraso ahubwo mu mujugunye muri uru rwobo muri urwobo ruri mu butayu ariko amaboko yanyu ye kumubaho kwari ukugira ngo amubakize amusubize se bicazwa ngo no kurya imitsima bubuye amaso babona itabaza ry'Abishimayeli i Galeyadi bagera hafi ingamiya zihetse imibavu n'umuti womora n'ishangi babijyana muri Egiputa Yuda abwira bene se ati kwica mwene data no guhisha amaraso ye byatumarira iki nimuze tumugure n'abari Abishimayeli amaboko yacu ye kumubaho kuko ari mwene data tukaba akarakamwe cyo gihe baramugurishe ntabwo ahande hatinda katujye n'ahandi gatoya nyirabuja arega Yosefu bamushira mu nzu y'imbohe ubwo ni mu itangiriro 39 ku murongo wa 16 ariko hano mbere na mbere ahantu Yosefu ngo bamujyana turabanza 36 ku murongo wa mbere Yosefu bamujyana muri Egiputa Potifari umunyegiputa umutware wa Farawo watwaraga abamurinda amugura n'Abishimayeli bamuzanyeyo Uwiteka abakumwe na Yosefu agira ukuboko kwiza aba mu nzu ya Shebuja umunyegiputa Shebuja abona yuko Uwiteka ari kumwe nawe kandi ko Uwiteka yamuhaye kugira ukuboko kwiza kucyo akoze cyose Yosefu amugiraho umugisha abari wakorera ubwe amugira igisonga cy'urugo rwe rwose amubitsa ibyatunze nsomye ni birebire Imana ishimwe ariko ndashaka kubamenyesha iri jambo Yosefu yarose inzozi arota inzozi bakuru be ntizabashimisha
biranyije ko wari umugambi Imana yari ifite kuko izo nzozi Imana itanazizana ntabwo umugambi w'Imana wari gusohora kuko Yosefu kuzivuga niko kwamukozeho birangije BNC bamugirira ishyari baramugurisha muri kwa kumugurisha bo bari bazi ko inzozi bazishe ariko icyo gihe inzozi ntabwo bari bazishe ahubwo nibwo bari kumusohoza isezerano Imana ishimwe ndagira ngo mbwire umuntu wese ufite ikibazo ko nyuma y'icyo kibazo icyo usabwa ni ukukitwaramo neza icyo usabwa ni ugukiranuka gusa Yosefu ntiyigeze yitotomba Yosefu ntabwo yigeze yibaza iby'inzozi ze benshi usanga muri iyi minsi duhora twibutsa Imana twijya ku by'amasezerano ngo Imana ngo ko wavuze gutya ngo nk'abandi guhura ni oya ibyo bireke bize wowe ihagarara gusa n'Imana baramugurishije agera mu Egiputa akundwa n'umutware wa Farawo niwe wamuguze akigera naho ngo bibiri tubwiye ngo Imana yakomeje kubana nawe nubwo yari yagiye yagurishijwe Imana yo yari igihari yari iri mu kazi kayo yo yateguraga isezerano yateguraga igihe izasohoreza ibyo yavuze ko Imana niyo yari izaha isezerano rya Yosefu rizasohorera Yosefu hageze umugore ageze igihe aranamwifuza amaze kumwifuza ntabwo Imana yabyiretse Imana yarabyihoreye Yosefu arabesherwa ajyanwa mu nzu y'imbohe muri icyo gihe dusoma hano muri biri uko najyanwe mu nzu y'imbohe agezemo naho yabaye umutware biturutse ku kubera Imana yari nari kumwe nawe ndajya nkubwire ngo nubwo waba uri mu bigeragezo Imana ibiri kumwe nawe kubera yuko nubwo waba uburara nubwo waba uri mu bushomeri ntabwo wambara ubusa ntabwo uburara ntabwo wicwa n'inzara ngo ushyingure bitewe n'uko Imana iri kumwe nawe ahubwo hagarara neza mu kigeragezo Imana yo yiteguye kuzakigukuramo neza wowe ntuzaho inzira izacisha ubwo burwayi bwawe bushobora kuba ari bwo bugiye gutuma winjira mu masezerano ubwo kwangwa n'imiryango bishobora kuba ariho inzira Imana igiye kuzanyuza ku Yosefu kugira sore gusezerano byanyuze mu kugurishwa bene se baramwanga baramugurisha na yifuza aramubeshyira arafungwa mu gufungwa nibwo yahuye n'abagabo b'ibwami ngo bakoze amakosa baza kugera muri gereza yego bageze muri gereza barota inzozi umwe arazirota aravuga ati abona ngo ntibishimye Yosefu arabaza ati se kuki mutishimye ambwira ati twarose inzozi zatuyobeye umwe aravuga ati nge nabonaga ndi guhereza umwami nyuma y'iminsi itatu aramubwira ati noneho wowe bigiye kuba mu minsi itatu zongera usubire ibwami bagufungure uhereze undi nayo yumvishe inzozi basobanuye uko nari nziza ahita avuga ati nanjye narose nikoreye ikibo kirimo imitsima itatu ariko iby'iyo nibiri kuza bikarira iyo mitsima ku mutwe wanjye Yosefu aramubwira ati izo nzozi uko zisobanura nyuma y'iminsi itatu zafungurwa baguca umutwe bakumanike ibisiga birye umutwe wawe birye inyama zawe umanitse aha Yosefu we yakomeje inshingano ze aho bamujyanaga hose ntago tujya twumva ko yitotombeye Imana ahantu hose bamujyanaga yaremeye abamo gusa arinda gukiranuka arinda ubumwe bwe n'Imana arinda ibanga afitanye n'Imana nubwo isezerano ryawe ritasohora aka kanya ukaba uri kunyura mu bintu bikomeye wowe gumana n'Imana yawe yagusubiza itagusubiza ariko ubu uhagaze neza gusa icyo nzi cyo umunsi umwe uzagera uhure n'igisubizo cyawe biharira Imana ko Yosefu yabihariye Imana ntabwo yarazi ko isezerano ko imiba yunamaga yabonaga iri imbere ya se na bene se ntabwo yarazi ko bisunamira muri Egiputa ntabwo yari abizi neza nicyo gihe afunzwe ntabwo yashoboraga no kwiganya avuga ati yamana yarambeshe ko nabonaga ya miba se nkaba mbona ahantu ndi bidahuye igihe cyarageze umwami nawe rero aza kurota biturutse ku Mana ariko Yosefu abagabo bafungurwa umwe yaramubwiye ngo uzanyibuke ndagira nkumenyeshe ko Imana itakwibutse nta muntu wakwibuka Imana itakwibutse nta muntu wakwibuka yaba bene nyoko bafite amafaranga ntibakwibuka yaba imiryango ikomeye nayo madiplome tuvuga ntashobora kugufasha harahatakurenza Imana yonyine niyo ukwiye kwizera Imana yonyine niyo ikwiye kuguma wowe gusa icyo usabwa ni ugukomeza gukiranuka mu bikugerageje byose ugakomeza ukagirira Imana icyizere mu bikugoye byose ugakomeza ugahagarara neza kubera yuko isezerano aho ngo riziye hose ribanza kugerageza umuntu
tujya dusoma ngo isezerano kugeza igihe ryasohore ryageragezaga umuntu rirageragezwa ntabwo rinyura ahantu horoshye ngo nibikubwira ngo buke ubibonye n'umwana tuba tuzi ko ari isezerano kugira avuke umubyeyi abanza kubabara ibintu byose binyura ahantu hakomeye Yosefu rero we yarakomeje areba Imana yonyine rero umunsi umwe umwami na wararota Imana yari iri mu kazi uko Yosefu yageragejwe uko yababajwe abumugaragu atarabikwiye akajya mu nzu y'imbohe akagira ute iyo atajya mu nzu y'imbohe ntabwo yari guhura na bari abatware b'ibwami ko urumva aho yari yaraguzwe n'umutware usanzwe aho bakora amakosa abantu bakorera umwami bakoze amakosa baroti inzozi inzozi rero umwe abwiye ngo nyibuke ntiyigeze amwibuka ariko Imana y'umunsi wayo wari wageze wo kwibuka Yosefu Imana ishimwe ndagira ngo umenyeshe ko igihe cyo kwibukwa n'Imana cyageze uhagarare gusa utegereze igihe nta mushinja cyafitanye n'Imana ujye wituriza gusa uvuge ku munsi uko utazi uko uwo munsi byagenze Yosefu akibona ava muri gereza nawe niko ikibazo cyawe uzibona umunsi umukivuyemo utazi uburyo ukivuyemo Imana ifite imbaraga ifite inzira nyinshi zo kugutabarira mu biharira Imana wowe mu nzira ntagira ikigushina ntagira ikigukuraho kwitotombera Imana ntibikubeho kandi ntagira ikigukura ikizere ku Hano tugiye kureba kuri Yosefu ukuntu byagenze. Yosefu asobanura inzozi za Farawo. Imyaka ibiri ishize Farawo arota ahagaze iruhande rw'uruzi. Urumva imyaka ibiri. Imyaka ibiri wa mugabo wavuyemo ni imyaka ibiri yari ishize. Yarafunguwe. Ariko yibagirwa Yosefu, yibagirwa watumye asubira hano niko abantu bameze nta muntu uzakwibuka. Ahubwo kuko Imana rize uburemere bw'ikibazo cyawe kubera ko Imana rize ububabare bwawe Imana niyita ducira urubanza umuntu agucira urubanza akakureba gusa akagushira ahantu akagukarasa bati uri hawe bintabikwiriye uri hano umunyabyaha uri impamvu yahuye n'ibi n'ibihano kandi atazi ko ari ikigeragezo Imana iri kukunyuzamo kugira ngo uhure n'igisubizo cyawe kuko hatabaye ikibazo nta gisubizo cyaba gihari Yosefu iyo myaka ibiri yari ishize nawe yariturije akiri muri gereza Imana noneho inyura ku mwami nta nubwo yanyuze n'ahaciriritse yanyuze ahantu hakomeye kugira isezerano risohore umwami aroti inzozi abona ngo hari amasaka yaje ari manini cyane hamera none andi masaka ngo mato cyane y'umwaka arangije arazamira ya masaka manini arindwi kandi amasaka akomeza kuba dutoya harongera ngabo ni inka nini ziraje nini cyane hamera haza izindi nka nazo noya cyane ziriya za nka nini cyane zikomeza kuba duto umwami bimuhagare ku mutima ahamagara abakoniko nahamagara biza ahamagara abantu bakomeye habura n'umwe wasobanura izo nzozi ariko Imana icyo gihe yari umunsi wo kwibuka Yosefu nk'uko umunsi umwe Mordekayi yaragiye gutabarwa umwami yabuze ibitotsi niko Imana hari abigiye kuzabuza ibitotsi hejuru y'ikibazo cyawe Imana hari abigiye kuzabuza amahoro hejuru y'ikibazo cyawe wo gumana n'Imana tindana n'Imana yigirira icyizere kuko tuzi yuko nta na rimwe Imana ijya yibagirwa isezerano ngo nk'uko imvura na shelegi bigwa bikamera bikameza ubutaka ntabwo ngo icyo yavuze kibasha gusubirayo niba ugihari ugitegereje Imana komeza urindire wihanganye ntuzi inzira izacisha mu gutabarwa aho uzatabarwa Yosefu icyo gihe yari yaratuje yumvaga ko nyine byarangiye ko yabwiye ngo uzamvuganire navuye iwacu banyaze navuye iwacu bampoye ubusa nafunzwe nzira ubusa yamubwiye ubuzima bwe bwose arihohora ariko igihe kitari cyakageze ntawamugiriye impuhwe umwami amaze kurota inzozi bashakisha ahantu hose biraba nibwo wa muntu yibutse avuga ati burya muri gereza harimo umuheburayo ufunzwe yambwiye inzozi none niko byagenze uko yabinsobanuriye ati mwami uwo muntu yazisobanura Yosefu rero baramufungura Imana ishimwe nuko Farawo Yosefu abwira Farawo ati izo nzozi za Farawo ni zimwe ibyo Imana igiye gukora yabibwiye Farawo Ehazi Yosefu yaramusobanuriye uti ya myaka ndwi ni imyaka irindwi na ya mahundo arindwi meza ni imyaka irindwi izo nzozi ni zimwe na za nka zananutse z'umwaku zazikurikiye ni imyaka irindwi na ya mahundo arindwi y'imishishi yumishijwe n'umuyaga uva iburasirazuba nayo ni imyaka irindwi
izaba imyaka 7 y'inzara icyo nicyo yabwiye farao ati ibyo imana igiye gukora yabibwiye farao hazaza imyaka 7 y'uburumbuke bwinshi mu gihugu cya Egiputa cyose hanyuma azakurikira imyaka 7 y'inzara ubwo burumbuke bwose bwibagirane mu gihugu cya Egiputa inzara izamara igihugu uburumbuke bwe kwibukwa kubw'inzara ibukurikiye kuko izaba myinshi cyane kandi cyatumye izo nzozi zibonekera farao kabiri nuko ibyo byakomejwe n'Imana kandi ikabisohoza vuba nuko farao nashaka umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga amuha ubutware bw'igihugu cya Egiputa farao ashireho abahunikisha ahunikisha igice cya gatanu cy'ubutaka bwe icyo gihe Yosefu nyine yaraje bamukura muri gereza ngajya kuyogoshesha bamwambika umwambaro yambuye icya gisuzuguriro yamburwa za mbaraga zose zari zaramugiyeho zo kuvuga ngo yafashe ku ngufu zo kuvuga ngo yari umunyagano yavanywe muri gereza afite icyubahiro niko nawe ikibazo cyawe uzakivamo ufite icyubahiro ufite agaciro niwa waritwaye neza itware neza mu kigeragezo itware neza mu kibazo imana yawe muri kumwe Yosefu avuyemo yasobanuye inzozi amaze kuzisobanura umwami Yesu amugira ngo umwegereye yaramwe ngo ku bwami nzagusumba ariko ku bindi byose ninde waruzi ko Yosefu yaba ari umunyagano n'icyaha yari yarafungiwe yava muri gereza abukegera cy'umwami nta warubizi bivuze ngo ni imbaraga z'Imana rero mu kigeragezo urimo cyaba ari uburwayi wireba ku bantu waba ari ukwango wireba ku bantu uwo hagararana n'Imana yawe niyo ifite igisubizo kizima nta muntu wakugira neza atari Imana hagarara neza icyo nzi cyo gutabarwa uzatabarwa gusa hagarana n'Imana ubiyiharire byose bikubaho bakuvuga bibwira Imana bakwanga hagumana n'Imana Yosefu baramwanze ntigeze yicuze amaze kuba umuntu ukomeye bene se nibwo bashye guha ahubwo Imana nigusubiza uzabera abandi umumaro ntuzasubizwe ngo ubihorereho ntuzasubizwe ngo uvuge ngo mwari mwaranyanze mwe mwara nta oya cyari igihe cye n'Imana ye hari igihe Imana ikunyuza kigerageza ijyangiriro yo kuritwara ntiwipfana abantu kuko Imana niyo yagushyize ku isi uwo muntu ntimwari kumwe niyizi rero uko izabigenza hanga amaso Imana kandi uhumure icyo kigeragezo si icyo kukwica ahubwo ni icyo gutuma Imana ihimbazwa ko na Yosefu yabwiye bene se avuga ati burya mungurisha simbarenganya wari umugambi w'Imana kuko iyo myaka isi yose urumva inzara yari izabica ariko icyo gihe Yosefu yagiyeyo aba umuteguro ategurira bene se ategura n'abandi mahanga yose yarariye bose bakaza guhaha mu Egiputa biturutse ku munyamugisha Yosefu ahubwo hagarara neza uzagira icyo umarira n'abandi Imana izagukoresha kugeza hashitse kugira ngo ibyo ashaka gukora izabikorane nawe igukoresha utabare benshi wihanganiye muri icyo kigeragezo Imana ibahe umugisha amen urakoze kubw'ijambo ry'Imana utugejejeho ejo hari umwana w'umukobwa twaganiriye ahangira avuga ati Imana niko heza umwari mu rero nuzange kuyakwigisha kuko nginge Imana ngibizi neza ko mwari mara uzakwigisha kandi ugafata yego ugafata ugafata cyane rero umuntu nabona mu kigeragi nabona ageze mu kigeragezo rero ntakazinubira kigeragezo yego kicye kigeragezo cyo kizatuma yiga ibyo agomba kwiga nicyo gituma wiga kandi kigeragezo kitabaye ntabwo ubona imbaraga z'Imana ntabwo byashoboka Nimwe nari mwari gihe kigeragezo kiza kiri kudusunikira mu bindi bintu nka Yosefu. Nka Yosefu. Rabona ahantu yanyuze kugira isezerano risohore n'ahantu hakomeye. Yiriwe ubusomo sirirwa muri icyo cyobo baramugurisha aragenda bumugaraga kateka akagabura gakoropa abeshyerwa ko yafashe ku ngufu baramufunga amarama igihe kirekire reba igihe yamaze ari muri ibyo bintu ayisezerano ibyo ari ibintu bikomeye nyangonda kwibwira abantu nk'ibyo uri gucamo byose imenya ko Imana yabyemeye uri mu bibi cyangwa mu byiza Imana yemeye guca muri ibyo bintu yego itabyemeye byacu no kundi ibyo jambo ry'abantu rigiye bateta bari kurura neza ngo baryumve ariko ni ijambo rikomeye ibyo ducamo byose ni bitwerekeza ku isezerano Imana iba yemeye ko bigiye kubigushaho yabyanze byacu no kundi ugakomeza umeze uko ubishaka
cyane ariko ngo turi mwisi dufashe igihe mu ntambara turi mwisi dufashe igihe mu ntambara yego kandi kimwe kivaho zingo birarangiye akabahaje ikindi kimwe kikavaho haza ikindi ahubwo muri bibi usaba Imana imbaraga kabati aho wemeye kunyura unshoboze mpanyure kuko Imana ubundi ikintu nabonye ikora ikubwira isezerano ntabwo ikubwira inzira rizaca niyo mpamvu usanga benshi duhuye n'ikibazo kabati Imana igatayika kubwira iti nguhaye akazi ngo ikabanzika kubita ubushomeri bw'imyaka nk'itanu kugira ngo akazi kawe kakomeze kanozwe neza kanozwe ku buryo nukabona uza guti kweri ni Imana ikampaye kabisa iyi ni Imana ukakitwaramo neza kuko uvuga uti ukanagakora neza ukagakora neza ukubaha bo muri kugakorana ukabumva ariko urangije kayitika guhita ubyimba ntabwo muzi ko nageze hano ntabwo ibintu byose uboneye ubusa ubifata nabi ariko iyo byakuvuni ubiha agaciro niyo mpamvu n'isezerano Imana ireka tukabanza tukavunika kugira nuriba nubwo itwera ibintu Imana ibikoze buri mara ngo kujyana Abisirayeli kugera i Kanani ngo byari birisaba ngo iminsi ngo niba ari 13 niko njyarumva babya ngo babivuga ariko reba imyaka bamaze bagerageza irebeta abantu ariko bazitondera amategeko yanjye kwarubwe ngo nibazagera kanane bazibuka ko Imana yabasubije mu gihugu cyabo ijyana Mose imara iminsi mirongo ine Mose yaragarutse asanga biremeye igishushanyo vote aka kanya bambukije inyanja kwa farao dure makuye abana b'imfura mbateza inzige mbateza ibikeri aka kanya none iki kintu nicyo bande baremye ubusubuni mbageza mu bisubizo bazumva ubwo baba bitindije he mu butayu kecyo gihe Imana ari guhita ivuga iti mubwo mbahaye amategeko reka mujyane n'amategeko i Kanani mubite mugerayo mwitonda batangira kunanirirwa hirya y'inyanja gatoya kandi urugendo rugihari baritinza baritotomba hari ukuntu abantu twitinza natwe mu masezerano ugasanga turitinje iyo witotombye kabiri gatatu bivuze iti banza utuze uce bugufi wumve ko ninabikora uzemere ko ari njye ubikoze bidusaba rero kwitonda muri urugendo urugendo bisaba kugwitonda byoroshye bisaba kugwitonda hari umuntu w'inshuti yanjye yahuraga n'ikibazo ngasanga ariko ngariko nk'umana we ng'umana nguranze nabwo ati ntuzongere na rimwe kuvuga ku mana ujye uhura n'ikibazo urire wenyine ntuyitotombire kubera ko ni bibi itivuga iti reka mbe nkwihoreye ku buryo uzemera ko ari njye noneho hari undi muntu wavuze ngo ubone ngo mu gusenga kwacu ngo niba turi gusengera ikibazo ngo uje dusenga tuvuga ngo Imana ngushimye ko wemeye ko nibingeraho yego kandi nejejwe ko nabyo uzabinkuramo yego byose yesho ni ryiza tishimye ko nibi wemeye ko bingeraho kandi nzi ko nabyo uzabinkuramo nibyo pe uzabigukuramo kuko nta hantu Imana igushira ngo ihakurekere burundu nta mvura idahita yari umuntu wavuze ati ntako Imana itagushyira ntanakura Imana itagukura ntaho pe ntaho twaranabibonye n'amaso tutanavuze ngo Abisirayeli n'abagenzi bacu tuzi ubuzima bwawe Imana yagiye ibuhindura nta na rimwe isezerano Imana yabwiye umuntu ava mu isi itarisohoje niyo yavamo atarisohoje riba rizagera no ku bana be ishobora kukubwira umugisha ikakubwira umugabo mwamarana n'umwakondo agapfa ariko wamubonye Uya isezerano bagenda babyibuke neza nabura hamo amasezerano yose Imana yamusezeranyije yamwe yageze ku bana be yamwe yasohore ku bana be yamwe yasohore ku bana be nige yabwiraga Dawidi yarambwiye ati kubera ko nagukunze hari ibyo nzasohoza ku mwana wawe wowe igendere ruhuka rero ahubwo twebwe nk'abantu duharurira inzira abari inyuma yacu nuza ngo Dawidi akimara gukora icyaha ngo Imana yaramuciye iravuga ati hari ibyo nzasohoza ku mwana wawe kuko wowe namaze kuguca yego yakoze icyaha aravuga ati oya none wowe uburangirije ahangaha reka tukomeze ku mwana wawe kuko n'ubundi narabigusezeranyije atari kuba ntukibikwiye ahubwo reka tubigeze ku mwana wawe niko bimeze bivuze ngo hari igihe dukora ibyaha ingaruka z'icyaha zikadukurikirana yego ingaruka z'icyaha ubundi zibaho ushobora gukora icyaha Imana niba ukoze icyaha ingaruka tuvugira kubabariye kuko niba watwaye inda uzanayo ibyara ariko yakubabariye ko wasambanye uzabyara wa mwana nakugora bigiye ubuze n'isabune ariko ako kantu uzakanyuramo uzakacamo
nubu nanduye ugahuramo n'uburwayi uzahura nabwo bugomeke ariko Imana yarakubabariye yarakubabariye ariko nibizangaruka nibizakubuza kufata imiti itagenwe twakagombye zapfa bisaba rero ibintu byose ni ukwitonda Nukwitonda. Yego reka tujye muri topic yacu uyu munsi tugiye kuvuga ku kintu cyitwa amahirwe n'umugisha. Uri kubyumva neza? Yego. Amahirwe n'umugisha. Sinzi niba ari kinyarwanda kimwe. Niba ari kinyarwanda kimwe cyangwa se niba ibyo bintu bibiri bitandukanye amahirwe n'umugisha. Wowe ubyumva ute amahirwe n'umugisha? Yego ko mbyumva amahirwe. Nige kintu hari kikuza Oya nyine tumanze tubwire byumva ute biratandukanye kwego biratandukanye biratandukanye ari yewe narundi avuga ati nibimwe ariko nge biratandukanye yego nanye nzi neza ko bitandukanye no mpamvu nayo mikubajije yego kugiti cyako kubitekereza n'ukuri gusigiye kudufasha kubitandukanye amahirwe n'umugisha kugira ngo abantu tuze kumenya amahirwe naya n'umugisha n'uyu nguyu sibyo yego turaza kureka kuna amahirwe Ni amahirwe ushobora kuyakora cyangwa se niwe n'umugisha ushobora kuwukorera. Ubundi iyo wumvise amahirwe, wumva ibintu bimeze bite? Iyo numva amahirwe, amahirwe ni ikintu ubona utari ugikwiriye. Mbese nukabona kirakugwire nawe bikagutangaza, utari ugikwira, utari uzi ko byanashoboka. Niyo mahirwe. Umugisha? Umugisha ni ikintu Imana iba yaragusezeranije kuko niyo tubirebye usanga ivuga ngo nzaguha umugisha nzaguhindura umugisha ni ikintu kiba kiri ngombwa gikurikirana igisekuruza bitewe n'uko Imana yakibasezeranije ariko amahirwe ni ibintu biza bitari biteganyijwe ukabona pe uhuye n'ibintu utaruzi ko wahura nabyo ariko umugisha wahuri hose uragushakisha ahuri hose uragushakisha kuko Niba Imana yaravuze ngo izaguha umugisha, umugisha biranga ukanaza tu, ariko amahirwe ashobora no kutakugeraho. Hari abantu bavuga ngo amahirwe ntagabaho. Amahirwe ntagabaho. Ni mu myumvire y'abantu. Amahirwe ntagabaho, ntabwo nzi ko nabivuga. Wenda reka duhere kuri iki kintu, nk'ubu ngiye ngo mu nzira ngitoga nk'inoti ya bitanu. Ayitoragura cyangwa se nkatoragura. Noti y'ibihumbi icumi ni amahirwe n'umugisha ni amahirwe kubera ko ari amahirwe ntabwo wari witeze kuko nta nubwo wayakoreye ariko umugisha umugisha turawuharanira umugisha turawuharanira reka tujye noneho ukuntu umugisha dushobora kuwuharanira ubwo abantu bagenda babyumva neza tape kure tape twumvise ko amahirwe ari ikintu ushobora kubona n'undi wese yabona ubwo reka tumenye umugisha kuko twawuharanira umugisha umugisha cyane nagiye mbona Imana iwusezeranya abantu bayubaha noneho umugisha Bibiliya ikavuga ikatubwira ko umugisha ushobora wenda urugero niba Imana urabona ko cyane tubihera wenda nko kuri Aburahamu niyo Imana yagiye ibwira ati nzaguha umugisha n'urubyaro rwawe nduha umugisha we niyo yabibaga ari igihe cy'amapfa yarasaruraga kubera ko Imana yabaga yarabimusezeranije umugisha rero natwe hari igihe hari ibintu Imana iba yaravuganye nawe ariko wakora akantu gato ikagatubura bitewe n'ukuntu yakubera gusezeranije umugisha ikakanyuzamo ibintu hakavamo ibintu byinshi bifatika icyo gihe Imana ntabwo bari nk'amahirwe kuko ntabwo ubutoraguye hari ikintu uba wakoze hari ikintu ukora rero Imana ikaba ngo nzaha imigisha imbuto zo mu nda yanyu nzaha imigisha imirimo y'amaboko yanyu nzaha imigisha ibyo mu mirima biri muri bibiri rero ni ukuvuga ngo nukora bikera bikaza nuze byo byitwa ko ari umugisha byo birakorerwa niba kuko bibira yarabivuze ntabwo yigeze bibabwira ngo ni amahirwe arabwiye ati nzaha umugisha imbuto zo mu nda yanyu ushobora kubyara abana bakakubera umugisha ikabagira abanyabwenge bakabona akazi keza mukabaho neza icyo ishobora kuvuga ngo nzaha umugisha amatungo yawe ni ukuvuga ngo azororoka agwire ni uko wayagize wayatunze ntabwo uzicara ngo uvuge ngo birizana ikindi kaba ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko ni ukuvuga ngo ibyo ukora byose yaba ari uguhinga yaba ari ibyo wigiye ari yaba ari iki Imana ikaba umugisha ikabyagura icyo rero nicyo bita umugisha kuko hari icyo uba wakoze ntabwo wicara ngo umugisha ngo uzaza ngo ngweho bivuze ngo umugisha uboneka
wakoze wakoze kuko biri mu nkingano n'isezerano biri mu haramu gutegeka kwa kabiri nzaho umugisha imbuto zo munda yawe nuko uzaba waranabyaye nzaho umugisha amatungo yawe nuko uzaba wayoroye nzaho umugisha imirimo y'amaboko yawe uzaba ufite ibyo wakoze ntabwo ari uko nguko rero bipfa kuza uwo mugisha yarawugusezanyije ubwo gerageza ukore ushakishe ibwiruti ngaho biha umugisha bivuze ngo umugisha kantu gato wakora imana agashyiramo umugisha yagashiramo umugisha ha umuntu ukwira umugisha rero ni umuntu umeze uti me murukuru umugisha yego mama na bura bibira ndiravuga ngo ifubira imvura ababinabeze sibyo niki naziye turaza kushigarukaho ifubira imvura ababinabeze ariko abeze ukwibageraho nababi ntabwo ari kimwe ati gute wenda ufite akazi uwo mugisha wakugezeho kuko wagakoze neza undi yibye yagize amerwe ntibamufata ariko ahorana umutima uhagaze ariko nubwo ibi nabitwaye si ibyanjye nubwo mbifite ejo harigiye babiteza cyamunara nubwo mbifite ejo harigiye mu kazi bamvumbura warumva impagarara afite nubwo yavubiwe imvura yabonye umugisha ariko yawubonye mu nzira mbi ariko wowe wawubonye mu nzira nziza rero ntabwo muba muhuje kuko nubwo ari mubi afite ibimuhagayikije umutima nawe nubwo wagize hari ibintu uratuje uko byaba biri kose wabonye umugisha nanjye ndawubona turacuruzanya wenda n'urugero wewe wibisha umunzani njye siniba ariko mushinja cyayi uhori kuriho njye rero nubwo byaba ari bikeya birimo umugisha ariko nubwo uwo mugisha wewe nubwo ufite ngo imvura ababinaze hari igihe umunsi umwe byawe bizagaragara bya bindi witaga kare umugisha bikagira ingaruka bivuze ngo umuntu ukuri umugisha ni umuntu ukiranutse niko bimeze kuko nabira niko yavugaga Imana yarabasezeranya gumugisha nyuma yaho ikababwira n'umuvumo yabwiye ati nutabyubahiriza nzakwicisha inzara nzohereza inkota na mugiga ibyibo uba wari wiringiriyemo si nzaguhayiramo umugisha nzabyubika ibiri mu gutegeka kwa kabiri rwose rero bivuga ngo nubwo waba ubibona birimo inyungu ziturutse ahantu habi bigira ingaruka rero ubwo wakwirinda ukabibona ukabona ari umugisha wuzuye kandi koko uzi ko ukiranutse yego reka tuze ku kindi kibazo imvura urayizi apana bya bintu byo bagenda bagacira imigani yego imvura imvura ni umugisha cyangwa imvura ni amahirwe imvura oya imvura navuga ko ari umugisha w'Imana iba yatanze kuko imvura ntari amahirwe yo imvura ni umugisha w'Imana iba yaduhaye pe nubwo niba yatugiriye none k'imvura igwira abakijijwe n'abadakijijwe nyine naguhaye urugero rw'ukuntu nubwo igwamo ariko iyo ufite ibigushinja umutima ubuhagaze nta mahoro uba ufite kandi bibiri kanatubwira ngo nta mahoro y'abanyabyaha ushobora kugwa mu kwawe ukarya ukeza undi hakaba n'igihe ubwo we wejeje ukamurusha ariko imbere y'Imana hari ikintu kitandukanye no mu mutima nta mahoro kandi dukeneye bwa mbere n'amahoro yo mu mutima yego ukabiryana umutima uhagaze ukaba uti nubwo ndi kubirya iki gitoki nakibye cyangwa sinari ngikwiri nubwo ndi kubirya ahantu iyi nzu nubwo nyubatse mu mafaranga n'iby'abaturage urukumva icyo gihe ufite umushinja cyari kundi we nubwo yagwiriwe n'uwo mugisha ukiranutse abavuga ati njyewe nubwo ndi kubirya mfite ukuri umutima nta mushinja cyangwa utamahagazemo yego aha ikindi kibazo kiravuga ngo mubyeyi wakubyaye yaguha umugisha yawuguha cyangwa akakuvuma bivuze ngo abafite uburenganzira bwo kuguha umugisha cyangwa no kukuvuma mubyeyi wakubyaye cyane hari abantu bavuze ngo mubyeyi wakubyaye ngo ntabwo ashobora kuguha umugisha ngo ahubwo yaguhesha umugisha yaguhesha umugisha kugusabira kuko umubyeyi yaguhesha umugisha nawe umugisha wo utangwa n'Imana ariko yawuguhesha yagusabira akagusaba umugisha akavuga ati mwana wanjye ibyo uzakora byose bizaguhire bizazamo imigisha yose itandukanye kandi Imana irabyumva
Yego. Turagushimiye cyane numvaga ari cyo kintu tugomba gusobanura ku bantu ku mahirwe n'umugisha abantu bajye babyitiranya. Ntanye nkajya nibaza ni kubera iki tugenda tugatoragura tukavuga ati ni imigisha Imana yatugeneye cyangwa ni amahirwe. Oya gutoragura ni amahirwe. Kuko iyo usomye nyine biriya niho umenye. Niyo Imana yaravuze ngo nzaguha umugisha mu byo uzakora. Nuvuga ngo ugomba gukora. Nukora rero nibyo bizavamo umugisha. Bizabyagura. Tuzi ko na Isaka yabaye yarahunze ariko ngo ageze mu gihugu cy'abanyamahanga mu Bafilisti arabiba ngo hara igihe cy'izuba cy'amapfa yasaruye ijana ku ijana imifuka iruzura amatungo yakabyara kandi ari igihe kibi abandi bakaboneraho abandi baburiye nta nubwo bose ariko bihora bibahira kuvuga ngo wakoze mu manyanga ngo bizahora biguhira oya gerageza ukore neza kugira ngo uzahore ubibona bitaguhagaritse umutima udafite ubwoba bw'iherezo ryabyo. Yego nizera ko abantu badukurikiye basobanukiye amahirwe n'umugisha. Hari abantu bajyaga babyitiranya bakavuga ati umugisha uza kuri nde, ariko mwumvise ko umugisha umuntu uzaho ni umuntu ukijijwe kandi unagira ute unakora kandi yanarawukoreye uwo mugisha. Yego yarawukoreye warakoze ibikorwa byiza. Iyo tuvuze gukizwa nibwo turasanga ibikorwa byiza byose bisaba umukiranutsi gufasha kugira ute ni koko arega kankubwire wanabibonye mu nzira mbi ntabwo wafasha kuko nawe ugifite ubuhahara uri kwiba uriba se ufasha umuntu ndabizi se wambuye urafasha umuntu bahaye abaturage agira inka niba ari inka cumi ubahaye mu ibiri izisiga urahama umuntu kane nawe ukizi niyo mpamvu rero ukwiye gushakira mu nzira nziza nibwo n'Imana ikongera kuko nawe ubikoresha neza uri kubyumva impamvu ubikoresha neza nawe wabibonye mu nzira nziza ariko ari mu nzira mbi bihora nawe udahaze uhora uhahaye ariko wabikoresheje mu nzira nziza nawe wanyurwa ugaha n'abandi. Niyo mpamvu rero nta mugisha yabona wuzuye kuko n'ubundi ari kubibona mu nzira mbi kandi ntabibe kandi wibye nibwo usarura. Anje niyibaze uvuye kwiba ngiye gufasha ntabwo urumva bishoboka nawe uri kwiba ibyo biba rusanganwa bitaguhagije urumva wabona ibyo gutanga. Niyo mpamvu uri kumva ko mugisha kubona uza ari muke yuko wakabayuza. Yego turagushimiye cyane mama Debora ni umuvugabutumwa ariko bafite n'ibitekerezo byinshi yatugiraho. Hari indi topic ngiye kuzamubwira akadusobanuriraho akadusobanuriraho topic numva ngiye kuyitegura neza ni topic maranye iminsi ndi gushaka umuntu wazayisobanura nzayimubwira nzayimubwira mbere kugira ngo dukora ayidufashemo. Rero reka tumusaba twibutse nimero yiwe uhakeneye kumuvugisha ku buryo wamubona byihuse apana kunyandikira ati mbere nimero y'umukozi w'Imana bwo mujye muyibona byihuse umukwibutse nimero yawe ni 0781 150 186 0781 150 186 Imana ibahe umugisha. Dusereze n'isengesho. Uwiteka Mana y'imbaraga ubutware n'ubushobozi uri hejuru ya buri kimwe cyose mu byitwa Imana byose nta gihwanye nawe, mu byitwa ibikomeye nta gihwanye nawe, nta wakwiringenga kurwe n'isori, nta wagutabaje ngo uteke umutabara. Weretse rero ubwoko bwa nyiribihe nk'uko watabaye Yosefu, ubwo yanyuze mu bintu bikomeye kugira isezerano risohore, yanyuze ahantu hagoye, mwami w'abami, ariko ntabwo byakubujije gusoza isezerano ryawe. Niko nkweretse ubwoko bwawe wasezeranije amasezerano, hari benshi bananiwe, hari benshi baguye umwuma, hari benshi bibaza koko ko ibyo bavuganye nabo bizasohora, ariko ndakwinyize kugira ngo bakomereze amaboko kugeza igihe isezerano wabasezeranije rizasohora. Reba abo wasezeranije urubyaro bibuke, abo wasezeranije akazi ubarengire, abafite kwangwa, abatarashaka, abafite impande zitandukanye zibarwanya, abarubijwe n'umubiri, abo bose bagereho, imbaraga zawe zibagereho, nk'uko wahagaze kuri Yosefu ukamukomereza umutima, akomeza
gukomeza kukwiringira kugeza isezerano risohoye. Nabo ndabasabe ngo bakomeze kandi barwanirire kugeza igihe cyo avuganye nabo kizasohorera. Ngabana natwe ukomeze kutubera Imana kandi abazumva iki kiganiro bose uzabagaruremo ibyiringiro, uzabasubizemo kwizera, uzabasubizemo gukomera, kuko tuzi ko isezerano rigerageza ariko ryagerageza ryakomera, tuzi ko amaherezo risohora. Reka buri umwe wese ugutegereje akubone kandi ubwami bwe ukomeze kuganza, icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Kristo tugusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.